Asuhuje mbahaye ikaze kuri Rwanda Papa Rose TV ni Vidi Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese ndabashimira mwese abamaze gukanda subscribe kuri Rwanda Papa Rose TV ndabakunda cyane ndetse namwe ndabizi ko duhora na gatanu kuri gatanu fata aya makuru ngiye kukugezaho kano kanya uyasharinge ku nshuti zawe kugira ngo benshi bakomeze bamenye ko bamenye Rwanda Papa Rose TV kari ya mbere ndetse kariyo ibagezaho amakuru uko bukeye yuko bwije niyo mpamvu duhora turi kumwe namwe tubashakira amakuru atari hivumbi nkuko twageze nkuko twabibabwiye kenshi cyane reka tunyarukire muri Ukraine kano kanya ndagira ngo mbageze iyi nkuru hari hashize amezi agera muri abiri n'igice muri Kiev murwa mukuru wa Ukraine ariyo Kiev nta gisasu cyangwa bombe yahumvikanaga nyuma yaho Burusiya bugitangira kurwana na Ukraine bwabanjije kuza gukura umutima abatuye muri Kiev bamaze kubaraza barabombarika cyane ntabwo bwabwiraga batahasutse bya bombe byinshi cyane kugeza ubwo abantu bari batuye muri uwo mujyi wa Kiev abenshi bagiye mu mujyi bagiye hasi y'ubutaka mu wundi mujyi uhari abandi bafata imodoka zihuta bajya ku mipaka ya Poland ndetse na Romania kugira ngo bahite birukanka bave mu gihugu kuko babonaga bugarijwe n'imirwano y'Abarusiya bateye iki gihugu ndabibutsa ko umurusiya yateye Ukraine mu kwezi kwa kabiri itariki 24 nkuko twakomeje kugenda tubibabwira mu makuru yacu mu ijoro ryakeye nibwo Kiev yari yugarijwe cyane na bombe z'Abarusiya kenshi yaje abarusiya baje batunguranye cyane ntabwo muri Kiev hari hamaze igihe hatekanye ndetse ndanabibutsa nanone ko abambasaderi benshi b'ibihugu bari muri Kiev bagitangira kuharasa ubudasiba bahise bahambira ibyangushye bafata inzira baragenda ariko wa Amerika we nyuma yaje kugaruka kugira ngo ajye akomeza kugezaho Perezida Biden ibyo Zelensky yaba yifuza kugira ngo bihabwe vuba kugeza ubu ngubu kano mu ijoro ryakeye nibwo humvikanye ibyuma birangurura amajwi bimenyesha abantu ko hagomba kuba hari ikintu kigiye kuhaba yenda nk'intambara cyangwa se nk'ibisasu biba bigiye guturukira muri uwo murwa wa Kiev nkuko nkomeza mbibabwira ni nako byagenze ibyuma bikimara kurangurura amajwi bimenyesha abantu ko hagomba kuba hagiye kugaragara igitero cy'indege ntibyatinze mu minota nka 30 indege yari itangiye kubombarika aho muri Kiev yabombaritse cyane ku buryo ibyuma bikimara kuvuga umunyabwenge yasohotse mu nzu yiruka ajya hanze kugira ngo inzu zitaza kumugwaho cyangwa bombe zikaba hari uwo zashobora kugwira abenshi bahise bajya hanze hari mu majoro hari nijoro hagana mu masaa sita y'ijoro nibwo izi bombe zatangira kumvikana mu murwa mukuru wa Kiev ariko kandi abenshi basohotse babirebaga ahandi kureho gatoya ugereranyije naho bamwe bari batuye umujyi wose bagiye kubona babona ubayicura burindi ni bombe zarashwe indege za leshatu ubundi zigenda zibombarika ahantu aho zibonye hariho hose ku ruhande rw'Uburusiya tumenyereye kuyo babombaritse ahantu cyangwa bahakubise bombe ntabwo bajya batinda kuvuga twagerageje kureba ko umuvugizi w'ingabo z'Uburusiya yaba hari icyo yatangaje nta kintu na kimwe kugeza ubwo twasomaga aya makuru ntacyo arigera atangaza kugira ngo twumve ko yenda baje bafite amakuru yuko hari ibirindiro by'ingabo z'abanya Ukraine baba hari aho bari bagerageje kuba ariho barasaga n'ubu ntabwo barigera bagira icyo batangaza gusa ibinyamakuru bitandukanye the reasons bari bahageze baganiriye na meya w'umujyi wa Ukraine aho ngaho muri Kiev uyu mugabo muri kureba mu mafoto niwe uyoboye umujyi wa Kiev nka meya ubwo yaganiraga n'itangazamakuru yavuze ko yatunguwe cyane ngo ntabwo byari biherutse ngo abatuye muri Kiev bari bamaze igihe batekanye ngo ariko kandi mu bitero by'indege z'Abarusiya ngo byaje bitunguranye cyane kugeza ubwo baganiraga n'itangazamakuru
bamubajije nimba nta bantu yaba yamenye ko baba bakomerekeye muri bino bitero. Aravuga ati biracyagoye kubimenya kuko aho indege zarashe na ahantu hatandukanye, ntabwo ari ahantu hamwe gusa ku buryo umuntu yahita hagera ngo ni ahantu hatandukanye. Turacyakusanya amakuru kugira ngo tuze kumenya neza niba harimo abantu bagiye bakomerekera uyu mugabo. Mureba meya w'umujyi wa Kiev, ushobora kumubona gutya ukaba wamwibeshya. Uwo nguwo ni umukinnyi w'amakofi, yakinnye amakofi igihe kinini cyane, buriya ubwo mumureba uko nguko ni umuteramakofi ukomeye, akaba ari nawe watsindiye kuyobora umujyi wa Kiev. Yari amaze imyaka ibiri ari uyobora uyu mujyi wa Kiev nka meya. Mugwe umunyamakuru wa Global yamubajije ati nkawe meya kuba wari kuba wari umaze igihe kinini, ko mwari mumaze igihe kinini ibitero by'ingabo z'Abarusiya bitongeye kurasa muri Kiev, mwari mwaratekanye muzi ko bitazongera. Aravuga ati ibyo mbaza nawe urasa naho wakabaye ibyisubiza, uti baraje bararasa bagitangira tugira ngo barahagaze ntabwo bazongera. Ariko kandi biratunguranye kuba tubonye noneho bongeye kwibasira cyane Kiev. Aho icyo nakubwira cyo dukurikiranye, aho Uburusiya buza gutangariza ko impamvu bwarashe cyangwa niba hari icyo bwari bwikanze muri Kiev, murandaza kukibagezaho mu yandi makuru tuza kubagezaho mu masaha ari bukurikire. Icyo nakubwira cyo nuko intambara ikomeje mu bice bimwe na bimwe by'Uburusiya. Kugeza ubu nageze kubagezaho amakuru mbereka ingabo z'Abarusiya zigizwe na batayo eshatu zaje mu burasirazuba bwa Ukraine kugira ngo zibohoze muri Severodonetsk. Kugeza ubu imirwano irageretse, ariko kandi amakuru yizewe nuko ngo kuva aho izi ngabo zaziye ngo zahinduye ibintu byinshi. Hari ahantu hanini cyane ingabo z'Abarusiya zarwanye n'abanya Ukraine zirabacikisha, ariko ni n'uyu mutwe mushya waje utari wa wundi nababwiye ko babandi bari basanzwe babajyanye muri Kharkiv mu burasirazuba bwa Ukraine. Abangaba baje jo amabataya atatu nibo bari kurwanira aho ngaho muri Severodonetsk ndetse naho ngaha muri Donbas. Babagabanyijemo bamwe baguma aho ngaha muri Severodonetsk abandi bajya muri Donbas. Muri Donbas ho bihagaze gute rero? Reka turebe muri Donbas izindi ngabo z'Abarusiya nazo zirasumbirijwe. Kugeza ubu ngubu tusoma amakuru, nta makuru na make yigeze aboneka, biragaragara ko uyu munsi batigeze barwana. Reka dukomereze ahandi muri Kharkiv. Muri Kharkiv rero naho murabizi ko hariyo izindi ngabo zihamaze igihe zo zanatangiranye n'iyi ntambara y'Uburusiya. Ubwo bitangatangagamo ibice abagiye ruguru iriya ni nabo bakomeje kurwana basa n'abamanuka baza hano mu bice bya muri bino bice bya Severodonetsk. Ariko uko bakekaga iyi ntambara ntabwo ariko byabagendekeye. Batekerezaga ko nko mu cyumweru cyangwa mu byumweru bibiri Uburusiya bushobora kuzaba bwamaze kwigarurira ibice byashakaga. Kugeza ubu byarabakomereye, ntabwo birabagendekera nk'uko babyifuzaga. Hari andi makuru yakomeje kuvugwa ko izindi ngabo z'Abarusiya zagerageje kwataka muri Odessa. Murabizi ko Odessa ariho hantu hasigaye icyambu abanya Ukraine bari gukoresha. Mu nkuru yindi nabahaye nababwiye ko Ukraine yarashe amato abiri y'Abarusiya, ariko n'indege ebyiri, imwe irage irabacika igenda batayirashe. Kugeza ubu ngubu bahahagaje andi mato akaba muri atanu ari kwegera icyambu cya Odessa, ariko ntibararwana. Nihagize igihinduka ndaza kugerageza nabyo mbibabwire, kuko niyo mpamvu mba ndi hano kugira ngo nkomeze mbahe update zigezweho. Reka no gutinda, ndagaruka mu kanya mbagezaho ayandi makuru nanone yo muri Ukraine, niba hari icyo Uburusiya buza kuba bwahinduye mu mirwanire.